Bakaba bamwitiye bakamusora akabahagaza ahangaha nyiri umodoka arajya mu kazi bigenze gute. Isaa sita n'iminota 45 bishyira saa saba z'amanywa nibwo bamwe mu bakoreraga mu igaraje rimwe riherereye mu murenge wa Kimisagara ngo baje gutungurwa n'uko abayobozi mu nzego z'ibanze bari kumwe n'abanyerono ndetse na daso ngo baje gusohorwa mu igaraje igikubagaho abari bamaze gufungura imodoka z'abakiriya bakazitubwa. Ubwo twageraga aho kino kibazo cyabereye bamwe mu basohowe muri aya magaraje bashyize amajwi yabo ejuru bagaragaza icyo bita karengane bakorewe n'ubuyobozi. Abantu bafite akazi bagakore karangire nikamara kurangira noneho wenda hanyuma dusohoke dukore inama twitonze noneho hagendamo abantu bateganyijwe. Iki kibazo cyabaye sangahe ubwo byagenze? Iki kibazo kibaye mu kanya nkaho hanyuma y'isaha imwe n'igice bishize mu masaha sita nibwo badusohoye. Twese twari turi mu kazi kandi iki kibazo cyabaye ugiye ni uko badusohoye. Ese ko tureba n'ubusanzwe hano hanze mwirundanyije nabo bahagarikiye kuba turi hano hanze umukanishi nta handi hantu yajya aba bose barahanga bafite akazi bari gukora kugira ngo karangire. Twe twabatse no kuba baduha amasaha ngo dukore imodoka z'abari zirangire hanyuma noneho izindi gahunda zabo zikomeze kuko aba bantu bose ureba ngo bafite akazi bari gukora kandi gakeneye gukorwa kukarangira. Nuko uko bimeze rero n'icyuma bari kugifunga kugira ngo umutwe wo kwinjiramo Badote banyiri imodoka nabo baricaye. Banyiri imodoka babasobanurira barabwira ati nimwihangane badukanikire tugende. Banze kubyemera. Murasaba iki mwe? Twe turasaba ko nimba igaraje rifunze bareke imodoka zikorwe zigende. Ubundi bafunga igaraje badafungiranye mu n'imodoka. Naje gukoresha. Mutubwire uko bibagendeke. Tugiye kubona tubona nyine abayobozi baraje barababwiye baravuga ngo abantu nibasohoke bajye hanze. Mu gihe abayobozi badahwema gushishikariza abaturage kutirundanya mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 dore ko na polisi yafashe ingamba zo gushyiraho utudege mu kirere tudafite abadriver cyangwa se abadutwara. Tugenda dushishikariza abantu guhana metero nk'uko bisabwa kugira ngo hirindwe iki cyorezo ahaho ntabwo byigeze byubahirizwa habe namba kuko yaba bari aba bayobozi abanyerondo ndetse n'aba badaso nabo ubwabo bari birundanyije. Bamwe mu bakorera muri iri garaje ntibatinye kuvuga ko aba banyerondo ndetse n'aba badaso ngahani ntibaba bishakira amafaranga ngo utayabahaye akaba ariwe bakorera icyo bise itotezwa. Cyane ko nkanjye si ubwa mbere wenda ibintu byagiye biba muri korona kuko nk'uriya mudaso kazungu subwa meduhuri hano we ageze hano akibona ko ari njyewe abwira abagenzi bati ati uyu nguyu ndamuzi kumbi ni uyu nguyu nawe kandi nanone ku buryo mubwiye bayisanga nuri imodoka ngende mbabwiye ati reka nambaye n'umupira w'imbeho barabyanga baturira bandika fagitire ngo iyo mpande bari baciye iyo fagitire bashyiraho amazina ya bose baba ngende nsinye mu izina rya bose. Ndavuga ati njyewe sinjye sinasinye mu izina rya bose kuko bose niwe nyiri igikorwa njyewe ndi umusekirite yari niko itangiye akazi ngiyi kandi bose niwe nyiri igaraje bigeze no kuvuga ngo barashaka kuzanca muri Kimisagara nanjye mbatumaho mbabwira yuko ngiye kunca muri Kimisagara babanciye mu gihugu cyose ko nanjye nzajya kwirenganuza mwaza nkayituramo bisesuye bizwi n'ubutegetsi bukuru bw'igihugu. Mupiki na kazungu nguwo uburyo bw'akajya kuvuka muri Kimisagara yaje hano mu bihe bya corona yakubise n'abantu bagiye no kumurega harimo uwitwa maneko neza wagiye kumurega yaje hano mu bihe bya corona afata abantu mbese baba baza bashaka amafaranga iyo bimye barakwikoma nibyo ngibyo njye mvugisha ukuri niko nkuko bimeze n'abantu bari bahari hari harimo umukarishi witwa wasani hari n'abandi benshi ku buryo njye yatunyewe n'abanyarwanda ngo bamige ngo nibamfata ngo bajye kumfunga. Hari n'abandi bantu baje hano turwanira hano njyewe bancira n'ishati natanga n'ibihamya rwose abandi b'abayobozi kandi nabo bari buturutse hariya.
Ubuze ngo kuza kubafungira muri ubu buryo ntagaruka bwa mbere bibayeho. Nge nango baje ngo badufungira ngo iyo baje mwungura bana bashatse amafaranga barayabuze kandi bashaka amafaranga yabo kugita cyawe. Ari amafaranga twako na leta nango wa forosa gutya. Ariko ari amafaranga umuntu ashaka kugita cyawe andi muhereza ubintu ugomba kuba mu buryo buciye mu mategeko. Aciye amafaranga angahe? Bo bari wanditse fotire y'50 ariko mbere ubwo barazaga mu bihe bya corona bakava kubyo ngiye bavuze ngo banyane kumenya nawe ati ngiye munyandikira inyandiko yuko ibintu bisigaye hano bisigaye mu maboko yanyu kizabura muzakiryozwa. None nubaho muri corona mwarakoraga? Oya nubaho ngo muri corona bashanzemo abashoferi kuko kandi azaga parika imodoka agiye kuruka zira imodoka zatwaraga imyaka zimwe zarakoraga murabizi. Noneho bo basanga mu bashoferi n'abatandiwe bake cyane rwose nka bangaye. Badusangamo n'abazamu bari hirya barinda ibyuma baravuga ati semeze bitabantu barimo hano atungu ni muri kwati wapi nibwo baje kuturunda hano twicara aha ngaha rwose yeto twarakoraga icyo dukeneye ubuvugizi kabisa ku mwaturenganura kuko nese niba dufite kandagiro karabe urutonde ngiye nararwanditse n'ubwo natanzariye kandi si mwaje nimwansanze hano ariko ngiye nimujyana mugasanga uriya mukuru atari uwanjye ndemera ko urutonde atari ngiye warukoze ngiye narwikoreye ejo n'itariki ziriho ni 16. Urutonde rw'abakoze mu bijyanye n'iki? Bari batubwiye ko tugomba gukora urutonde rw'abakoresha bakoreramo hano kugira ngo tubaregurupe uburyo bazajya bakoreramo hano mu rwego rwo kugira ngo tugabanye ubucucike bw'abantu bakoreramo hano kugira ngo twirinde icyorezo cya coronavirus. None ko aha ngaha ko ndeba ari leta aribo babarundanyije? Babarundanyije ni ukuvuga ngo none se ubu ngubu mu yandi magaraje bose kuki twe baba bibanzeho twenyine nuko ari twebwe tuba tutubahiriza amategeko n'ikimwe yimenye mugihe n'umwe na kandagira ukarabe dufite hariya uburyo inameze. Nta magaraje yose nta n'imwe ifite kandagira ukarabe nk'iriya ahubwo twebwe baraturenganya sinzi impamvu twebwe iri garaje twe bibandaho ayandi mbona arimo arakora kandi arakora nk'uko natwe dukora bano bakanisha ubona impamvu babaye benshi hari abakanisha baje gushungera baturutse mu yandi magaraje baje kureba ukuntu ibintu bimeze. Nuko nk'uko bimeze iri garaje ryitwa njoroje garaje andi njoroje garaje njoroje garaje dore ngibi hano kimisagara njoroje njoroje garaje muri urwo rwego rero njye nabasaba ko mwamvugana mukanshinganisha kabisa ko urumva ko njye ubuyobozi buramuhutira ko urwanjye rwo kwita cyane kuko nimba yahageze dore ngaho bazanye imodoka akavuga ati ati 10 ni kagango ati hari igihe nigeze kugafata icyo gihe mwubwira kubitaga abantu njye nawe yatangiye kuba kubita inki n'iki ndirukanka njye naramucitse ndirukanka. Nuko nko byagenze kuganye nkambuga ni se ukokoze n'icyaha bagufata bagushyira aho ngaho bakaba banakujyana ariko ntango bagufata ngo bagukubitagure cyane ko babutabarwanyije. Nawe urakoze cyane. Murakoze nanga kutuganiza kabisa. Ku murongo wa telefone twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara bwana Ubuguzi Gasharire atwohereza ubutumwa bugufi kari mu nama. Tumwohereza ubutumwa bugufi bujyanye n'iki kibazo cyari cyabaye muri uyu murenge cyo gufunga iri garaje. Abinyujije mu butumwa bugufi avuga ko ari mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Mu gihe twari turimo kuvugana n'abamwe mu bakoreraga muri ino garaje barimo kutubwira akarengane bavuga barimo gukorerwa n'aba bayobozi, aba bayobozi babirinze kugira icyo badutangariza ahubwo bose bashishikarira gufata amafoto turimo kubaza aba baturage. Bamwe mu baturage ntibahwema kugaragaza ikijyanye n'ihutazwa bakorerwa n'ubuyobozi ngo ubuyobozi bukitwaza ko ari uko batubahirije amabwiriza y'ubwirinzi bwa coronavirus, naho bano bakanishi bavuga ko mu gihe bari baje mu kazi kabo ndetse n'umunsi wabo ugezemo hagati batakagombye gufungirwa ibyo babona ko ibyo bakorewe ari akarengane ndengakamere. Nyuma y'uko itangazamakuru rihageze haje gukorwa urutonde rwa bamwe mu bakanishi bakazajya bahamagara umwe kuri umwe basubizwa mu mirimo yabo abandi bazabatangariza ikindi gihe bazemererwa kuza mu mirimo yabo. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.